biragoye kuba Buriyani yagureza ikiganiro ubaye uri umuntu uri umujama uri umujama we kandi avuga ati uri umujama wanjye niga yanjye nta kibazo shakisha uburyo biryanye mbese bivuga ngo ikira ati uri umujama shumi yanjye atari ko ideburiye ideburiye sha basingurira amazi cyangwa se agafanta reka tubyite agafanta basi shakamo nkuru note rwa senkane aho Buriyani ashobora kuba yaza aho Buriyani rwose uramutse utari nk'umuntu we sha ni umva n'uruturu wasa yaruguca yaruguca rwose mbese ubwo bivuga ngo ajya kwatsa ya modoka ye telefone umaze kuyisonesha kare uwitwa super manager yacimaka eh yacimaka wese bimeze ute super manager nubwo bavuga ngo agurisha abakinnyi ariko we ntabwo nshaka kumugarukaho buramwe nzamugarukaho mureke nzamuzaho wenyine eh nzamugarukaho rwose we ahita akubwira ati imodoka yanjye nkwa mazutu ntabwo nkwa esansi ati kandi niba utazi igiciro cya mazutu igura biragukoraho ntiwajya kumufata amubwira ngo uramwicaza mu modoka yaho ya atabwira ati bro njyewe nkeneye esansi ati tagira ngo ni esansi imodoka yanjye ni benzi kompuresa ati nkwa mazutu bivuga ngo benzi inkwa nka bya bikamyo ibaze rero cya gikamyo niba gishobora kuba cyanywa nk'ibihumbi wenda tuvuge ngo wenda mirongo nk'ijana na makumyabiri ku mwanya wa kabiri w'umuntu uyu munsi ushobora kuba guca umufungo mwinshi nubwo atari gukora ibiganiro ni umuntu bitafata ku mavuta fata ku mavuta abantu benshi bajya bamwumvaho amakuru atandukanye bajya bamwumvaho byinshi bitandukanye niba umuntu bavuga ko yabaye umuntu uza umusekirite kandi nawe ni umuntu ubyemera adashidikanya aravuga ati njye ahahise hanjye nubwo haba habi gute hako njye ntabwo ngomba kuzapfa nabi ngomba gukoresha ubwenge cyangwa se ubushobozi nahawe nzakomeza imbeho cyane cyane ko yigeze no kugira aka depression ka danger aho bajyaga bavuga ati fata ku mvuta wowe nta kintu ushobora gukora ntabwo uri umugabo mu rugo watuje umugore akakugaburira ibyo kwirirwa uvuga ngo ufite abana beza n'iki ngo niwe ufite abana beza ngo mu basitari bose bo mu Rwanda ibyo nta kintu byakumarira abana bawe ejo nibabwirirwa bazananuka umwana wananutse rero yananutse nyine ahita aba mubi ese ntitubizi ubwo rafata ku mavuta yihaye igitekerezo avuga ati ronge abana banjye kugira ngo bazananuke babura kanido babura inshyushyu mu nzu njye ngomba guhitamo indura amateka ntabwo nzongera kubikorera ubuntu hee Rugwema nawe yaje kwidekarara aravuga ati reka nkubwize ukuri ugomba kujya unkubita nibura inote y'ibihumbi makumyabiri nk'aka esansi wayita esansi nta ka esansi ni ukumushyiramo aka esansi byaba ngombwa akaguheza na rese yo muri EBM ibyo yabikoze uwitwa Big Man se nabizi Big Man arabizi ariko yaramubwiye ati yaramuhamagara amubwira ati Rwema uri aho neza ubwo yabisobanuriraga arimo kundeba ati Rwema uri aho neza ati ndaho ye ubwo uyu munsi uwitwa Mutabazi niwe ngezeho bumvuye kuri Rwema ari kuyingayinga Rwema ari hafi aho nawe buriya gengo yo kwa Roki ni gengo izi gusabana ni gengo mutagirana ikibazo kandi n'abantu batakureka kuba mwagiranye ikibazo ahubwo ibibonera muri rezilita z'ibyo mwemwe mwari gukorana Roki ntabwo wamuhamagara cyangwa se muhure umubwira ati Roki wazamuye ikiganiro ngo akuhakanire akubwira ati mwana naribo uzamamagare tu we tuzakora mwana ese subiza imihanda twategeze ku ningana ariko iyo woshye ugakora kuri fone ashobora guhita akubwira gahunda runaka yagiyemo kiramwana niwe ashobora kuba ataguheza ikiganiro nawe akaku nabyiza se nko kukuhobagiza ashobora kuba ayahuye ati bro mwana ese wazamuye ikiganiro ati we naribi agahita akubwira ati mwana amaze iminsi ngiye nshutinga ati muri iminsi ati turi gushutinga bya hatari aturabona imvura muri iyi minsi igiye no kuzagwa urumva nuko kuri Imana nuko akubwira
Of course, reka nongere mbasuze bifurize gukomeza kuvuga neza ndetse mbifurize gukomeza kugira inangiriro z'ukwezi kwa Gashyantare uyu munsi turimo ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza aho muri mudukurikiranye muri benshi mbone no kugira ngo mbabwire ngo nyamuneka turi kugenda twaguka turi gushima ibitekerezo cyangwa se inyunganizi mutugezaho kubwa ibiganiro tuba twagiye tubagezaho umunsi ku munsi ndetse mbabwire ngo nyamuneka mukore subscribe nange ejo nzisagerega mu 100,000 ako munandemeye nacyo bindwaye nacyo bitwaye nimero yange biri hawo hasi rwose kugira ngo namwe mujye munebe cyangwa se umpamagara umbwire ati muhire ku kiganiro cyane gikunze bigende gute ariko icyambere nuko urya ubadukurishya cyangwa se icyambere nuko tuba twasangiye n'ibitekerezo mu buryo buhoraho ja tumeze neza chameze neza kabisa ntari ibindashima imana nakibazo uyu munsi rodore naje nashyizamo agapira k'umweru aho mu minsi mike ngiye gutangira kujya nzana ikayi yitwa musana na nkunda amahoro kuki uziza narebyiri se wazanyima oya ngomba kuzana ikayi abiri kwa ko naje gusanga arano ba ari abantu baba bashibishakira amahoro akaba ari n'abantu bakunda za musana nyine kubera ubushobozi bukeya nzajya mfata abantu bavuga tuyu mushyize muri nkunda amahoro uyu nzamushyira muri musana ubwo niwe uzajya ubageneraho bandi ariko zirakaye mwana urazize zahunda amahoro cya Musa uzu ko Musana yacikaga ukiyigura uzu ugize ukugira nk'ibyaga ikanyagirwa waha guhuye na kaga cyangwa se ukayifunika ugasanga nk'igifuniko cyayo cyavuye muri garafeze uvuga ngo cyajyanye na kava byasabaga kugira ngo irakaye niba ugiye kuyifunika neza uyizingane nimo n'impapuro nibura nk'eshatu kugira ngo ibifashe neza kwako ishobora no kumunaye ayigucapuye utyo ugasanga ra akabitwara nawo gasigara n'imwe. Ariko ikayitwaga nkunda amahoro yariho cyacyana kimeze gutya gimeze nk'igifite gitari. Yaka yari nziza. Ni nkunda amahoro nyine ikunda amahoro. Yari ikayirimo ikayimibare. N'imirongo. Ikayi y'imirongo yo kunogerezamo umukono. Yo gushushanyamo. Yari mu bwoko bwose. Yari mu bwoko bwose. Bivuga ngo ni ikayi nyine y'abantu nyine bari bifashije. Nange yizo kayi ngiye kuzana ko ari ebyiri. Yitwa nkunda amahoro na Musana. Vuga tumushyize muri Musana y'umushyize muri nkunda amahoro. Bite nuko mbabona aka kanya rero ngiye kubabwira ikintu mutari musanzwe muzi kandi namuganye mwajyaga mwibaza ariko bikabacanga nyamuneka ntago ngiye kubinjajwa ngiye nsigaye mvuga ibintu biriho nkabivuga uko biri nkabivuga kandi ushobora no kubana nahagarara n'amaguru yanjye abiri mu minsi yashize nigeze mura n'umuntu jado arambaza ati ariko se muhire kuziranye n'abantu benshi kushobora gusanga abantu batakuzi muri showbiz ari bakeya kubera iki hari abatumirwa bamwe na bamwe najya mboni wawe mukorana nabanje kwicama agatima ngira ubwoba ndavuga atawe ndamusubiza ngo iki umugabo kari ko ikibazo arambajije ni rwose ni ikibazo cyumvikana kucyuzwa ukaba udatumira abantu bazwi ugahora mu bantu batazwi kandi uzwi uziranye n'abantu wamusubije iki mu magambo make naramurebye namba itekerejo hafi nk'iminota ibiri ndamubwira ati burya rero reka mu nyarwanda yacumaga mu nyarwanda aravuga ati amaboko atareshya naramukanya kandi nabasha kuramukanya ni uko abareshya ati suvu ati ibyo bisobanuye iki ndamubwira ati uyu munsi abantu bakoze inama bashyiraho ibiciro kubera ko bamaze kumenya ko YouTube ihemba bamaze kumenya yuko YouTube abayikoreraho cyangwa se abakoreraho amafaranga bishyurwa ku itariki 25 zitarenga bikaba ngombwa yuko vuga ati ngiye niba umvanye mu rugo unzanye mu nyungu zawe ngiye inyungu ngiye kubigiramo yo ni iyihe ndavuga ati ibi bintu ngomba kubitegura cyangwa se ngomba kubyereka abanyarwanda kugira ngo mbone no gucimaka handi bajya bavuga ngo uyu muntu kuki atajya akorera hano n'ukubera iki nibyo nshaka kugarukaho ahantu muri uyu mwandiko cyangwa se muri iki nakita ko ari nk'icyegeranyo nakoze ndaza turaza gusangamo abantu b'ibyiciro bibiri abitwa bankunda amahoro nabitwa ba Musana
nimvuga ngo ngunda amahoro abo nibandi niba abandi baba VIP batajya bishyuza se ah harimo abankunda amahoro batishyuza ariko bakeneye ku benefitinga nyine mu kintu hakabamo nabankunda amahoro bamaze gusettinga ibiciro bavuga ati ronge bitewe n'ukuntu ngiye nkwika mfite umuntu ugomba kuba uvuga neza kandi abantu bakaba bankurikira amafaranga nayo utayafite ntago twavugana akazana ba musana hakazana ba musana abandi bita ngo nabatoragura mayugi niko nabita abo bari muri musana icyo kiciro cyo nabameze iki gifuniko utarayishyiraho bese ugize imana ikanyagirwa na note wazibura ubwo wabugize imana nukuri ku imana iyo ni imana wabugize ugize ibyago cyangwa se imana kwako imvura nago ijya kugwa ngo iguteguza ariko ushobora kubona ibicuru bihindutse abo rero bari muri musana y'ijana mirongo itanu urumva akamona nkunda amahoro irakayaguraga umwana wavuye mu bakire iwabo babashije gutegura neza abana bashobora kuba bafite ba se n'abandi bakora muri za leta bakora he nibo hapfaga kugura ayo makaye twe twereho twigiraga ahandi hantu ukaba ufite izindi kayi zimwe ziriho zake ziriho ba Roberto Carlos na ba JJ Okocha mu gihe undi mwana we yazanye amakaye agomba kuba afunitse atariho byanuza byanuza bya envelope hari abana bajyaga bajya kugura nuza kwa kundusha usanga nk'imvaho nshya yasohoye nk'ibinyamakuru ariko wenda bimaze wenda nk'iminsi ngayo wenda byararangiye ugasanga mu mujyi wajya kujyayo niba utanze nk'igihumbi akagukubita imvaho nibura nk'eshanu cyangwa icumi zo kuzafunikisha amakaye rero hari abandi batagwa bafite ubwo bushobozi bajyaga kwishakira ahantu ku iseta runaka bamenye sima bagafata bya biboro bakagira ute bagafunika amakaye yabo ariko ugasanga arakeye bataziza ubukire bwabo bataziza icyo ariko ugasanga kamusa na kera gafunitse kameze neza nimimi mubuze gutsinda reka nabarambiye nangire tugiye no kuganira muri rusange kugira ngo mbagaragarize impamvu bankunda amahoro bakeneye amafaranga kandi batajya baheza uwa mbere ni uno witwa DJ Brian DJ Brian abamuzi neza bamuzi mu gihe kitarenze nibura imyaka itanu kwako Brian nahamya neza nashidikanya ko ari umwe mu bantu ba mbere nge nakoresheje nubwo ni uwa mbere nge ndamugiye wamukoresheje ikiganiro bwa mbere ariko jadureka tuzashyiremo aka video ka mbere yo no mbereke Brian wa mbere mbereke na Brian w'ubu aka video reka tuzagashyiremo mbereke ikiganiro cya mbere nakoresheje Brian kwa kwa ikiganiro ushobora kuba twarakoze nge nawe hari tatuwaje tumutera ubwo nayo niba atabyemera tuzayishakisha nk'uko twavuze ati Joshua niba nawe wataragukubise kiso tuzakwambura ishati turebe ubwo rero nawe iyo tatuwaje niba nayo afite tuzareba amaboko ye nabyo tubyerekane nitamabwira ati duciye impaka dore Buriyade dore ngo uyu mukoresha bwa mbere tatuwaje bamuteye ngizi kandi nubwo cyari ikiganiro nk'icya gatatu cyangwa cya kangahe umuntu bita Gateka Brian niyo mazina ye. Ni umukobwa bavuga ko yirwanyeho cyangwa se mu buryo bwavuga ko yirwanyeho urumva. Ndetse akaza kugirirwa amahirwe n'urubuga rwa YouTube rukamukunda. Tuzi nabo rwanze. Rukamugirira icyizere rero arubuga. Uyu munsi biragoye. Itariki tuvuga naho ya ka ari umunsi ubwo se itariki 3 uyu munsi itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri 2024 biragoye kuba Brian yagureza ikiganiro uba uri umuntu uri umujama we kandi avuga ati uri umujama wanje niga yanje nta kibazo shakisha uburyo biryanye mbese bivuga ngo ikira aturi umujama shumi yanje atari ko ideburiye ideburiye sha basi ngurira amazi cyangwa se agafanta reka tubyita agafanta basi shakamo nkuru note rwa senkane aho Brian ashobora kuba yaza aho Brian rwose uramutse utari nk'umuntu we
Sha, ni umva n'uruturu wasa yaruguca. Yaruguca rwose. Mbese ubwo bivuga ngo ajya kwatsa ya modoka ye. Telefone umaze kuyisonesha kare. Uri umuntu we harya nangahe? Ni nk'urusenkane. Ubwo bakubwiye ati ngewe uri umuniga wanjye ndakuzi, wenda twaratigitanye nkuzi mu gihe kingana gutya singusuzuguye ngurira gafanta ni senkane. Uwo ari muri nkunda amahoro. Yamaze kwidekara aravuga ati ngewe ubwanjye ngomba kujya nkora ikiganiro nabihawemo cyangwa se umuntu yabaye uri umuntu wanjye urusenkane rwuzuye. Ariko nshaka kongera kugira ngo mugarukeho. DJ Brianne numwe mu bantu uyu munsi nakwita ko bafite platform ikomeye ndetse akaba ari umwe mu bantu barebwa aho yatangiye gukora mu macana atandukanye abajya mukurikira barabizi nabamukoresheje nabo barabizi ndetse nyuma uko umwaka wagenda gushira ava kuri step imwe ajya kuyindi niko yagiye gabanya ahantu yagenda gakorera kugera ubwo uyu munsi akora kuri channel zitarenze eshatu. Ushobora kwibaza ngo byagenze bite nyuma yuko amaze kumukoresha agakoreshwa n'izi channel zitandukanye uyu munsi akorera kwa Sabe agakorera no kwande kwa nuza kwa Emirene kwa Murinda habi. Ese kubera iki uyu munsi atagikorera kwa Yago kandi ari umwe mu bantu batajyaga basiba kwa Yago wenda ugasanga nibura nko mu kwezi afitemo nk'ibiganiro bibiri ariko uyu munsi kujya atagikorera kwa Yago baje gusanga cyangwa se bari abahungu bitwa ngo ni ibikomerezwa cyangwa se bafite ama YouTube arebwa cyane kurusha abandi mu Rwanda baje gusanga babona yuko uyu mukobwa arimo boro ndetse arimo mu bantu bagira viewership mu Rwanda bakomeye baravuga ati uyu mukobwa reka tumwiharire ajya duha ibiganiro bike bishoboka ariko turebwe nawe tumuho umufungo. Amakuru mfite cyangwa sangeraho avuga ko mu gihe uwitwa Sabe yahembwe cyangwa se mu gihe Sabe ashobora yafashe payment hari amafaranga agomba guhita akuraho niba koko Brianne mwarakoranye ikiganiro cyangwa se atitaye kuri payment muzabwa ku itariki ya 25 hari amafaranga ugomba guhita umuhereza bikaba win win situation agakomeza uko n'agacukwe ubwo wazinjiza ukwinjiza ukabyimenyera ibyo ukabyimenyera kwairene naho nuko bimeze. Ushaka gusanga avuga ati niba nkwaye ikiganiro nibura mu kwezi niba wenda niba tugiye kuzabara tukabara amafaranga akinjije uzamerezaho nibura wenda 50 cyangwa se uzamerezaho wenda 40% ku buryo we ashobora kuba yajya gutya ukwezi kwarangira nuzagahita afata screenshot agafata ibiganiro bya Brianne akamubwira ati byarebwe gutya byinjije gutya ubwo tugiye gukora umubare niba wenda ikiganiro cyanjije wenda amadolari wenda tuvuge ngo 200 wenda ibiganiro wenda 3 yakoze mu kwezi wenda byinjije wenda 180 ubwo 70% cyangwa se 70% nayande nayo kwa Irene andi asigaye 20% nayandi na ya Brianne direct mobile money itison. Uyu munsi niko bimeze uyu munsi ni umuntu ugoye kubabona gukora andi kwa kubwo urumva ko ningaga kontra bamara mubwira ati rero va muri za musana gwino muri nkunda mahoro va muri za musana uze muri nkunda mahoro barabahungu nago bajya bakunda no kuburana n'abantu iyo umwemereye kumwe ikiganuka kimuha naribi utakimuhaye naribi nabyo arakwihorera rero uyu munsi Brianne yamaze kwidekarara nk'umuntu ugize ute wibere muri nkunda mahoro ubu niho bakorana gusa niba hakora wonyine ubwo uramutse ufite umufungo wawe umutamo nawe ejo ugahita umubona ongera wibutse abanyarwanda ngo umusabwa nangahe umusabwa kano kanya uri umujama we muziranye mu rusenkane rufunze
abazi kubara neza urumva za bitanu zirimo ubwo barazumvishije ubwo za nyimizi igihumbi nyirogo wakwitwaza gafuka urumva ku muntu bataziranye na turwasa yazi guca avuga ati we icano yange se icano yawe n'iyo ugiye kuyikubakira ati ngiye nubaka cano ngiye nago nubaka cano ati ngiye ndango nago ndu mu YouTube nago ngurisha sub na subscribers niko yahita kubwira urumva ku mwanya wa kabiri w'umuntu uyu munsi ushobora kuba guca umufungo mwinshi nubwo atari gukora ibiganiro n'umuntu bitafata ku mavuta fata ku mavuta abantu benshi bajye bamwumva amakuru atandukanye bajye bamwumva byinshi bitandukanye niba umuntu bavuga ko yabaye umuntu uza umusekirite kandi nawe ni umuntu ubyemera adashidikanya aravuga ati nge ahise hanjye nubwo haba habi gute hako nge nago ngomba kuzapfa nabe ngomba gukoresha ubwenge cyangwa se ubushobozi nahawe nzakomeza imbeho cyane cyane ko yigeze no kugira ka depression ka danger aho bajyaga bavuga ati fata ku muvuta we nakintu ushobora gukora nago uri umugabo mu rugo wa tuje umugore akakugaburira ibyo kwirwa uvuga ngo ufite abana beza n'iki ngo niwe ufite abana beza ngo mu basitari bose mu Rwanda ibyo nta kintu byakumarira abana baje nibabwirwa bazananuka umwana wananutse rero yananutse nyine yitaba mubi ese nitubizi ubwo rafata ku mafuta yihaye igitekerezo bavuga turonge abana banjye kugira ngo bazananuke babura kanido babura inshyushyu mu nzu nge ngomba guhitamo indura amateka ntabwo nzongera kubikorera ubuntu yatangiye nakora ku macana atandukanye cyane cyane ko nigeze gushinga na YouTube channel ye biza kugenda nabi abamwibuka baramwibuka mu munuza mu biganiro bitandukanye yajyaga akora yagiye gufata abastari wenda kugivuga kidege akoresha telefone gutya nge system ni wayizanye bayitaga self ibyo birarangira cano birangira sinzi uko byagenze arafite n'igitangazamakuru ibyo birarangira niba arabiteje bigenderaho ahita yindura umuvuna ahita aza kuri YouTube agatangira gukojya ko akora icyo tuntu twisesengura maze umugabo ureba kure ubarizwa kuri 3D TV nayo muri iminsi nayo itorohe views zikubise hasi aravuga ati uyu mugabo nubwo mbona meze gutya umuntu uzi ibintu bingana gutya namo byazamo umusaruro ahita azamwegurira televiziyo amubwira ati muhungu wa akiri televiziyo uzasigara uyimanajingira kugira ngo itazagira ute itazagwa ariko uzajya unayikorera iki uyibagarira kugira ngo ejo ivumbi ritazayitumukira higapfa abayigiziye televiziyo rero ubwo birangira yimweguriye amubwira ati rero akiri uwimanajinga unakorona ibiganiro kandi urana bitomoye operasiyo nibwo bwa mbere yaje ikitwa operasiyo binagenda neza yakora operasiyo agahita kubita kwa sabe kugira ngo bazanamupiningire yari shura diru nziza yakora operasiyo agahita kubita kwa irere agasanga nabo bahari bagahita bamupiningira operasiyo izamuka gutyo uyu munsi aricaye aratuje nta giciro kiri fixe cyangwa se cy'amafaranga yahabwaga kubera ko nawe serivisi bamukoreraga irishyurwa urumva kwako niba twari tuzereza ko tu hari amakuru ajyaga zakavuga ngo kugira ngo ngwirene ngo gupiningire ngo ugomba gutanga ngo ibihumbi ijana ngo kugira ngo nuza we nuza yisabewe no gupini ngo banza atarigeze abikora urumva cyakubwa ashobora gupininga nk'ikiganiro cyafata ku mavuta kwako yaje kumeza ikiganiro kandi ashobora kuzagaruka ndaburumva ko ni inyungu mu yindi urumva ko aho hari harimo ikintu cyitwa win-win situation ariko ushobora kubavanamo amafaranga mu bundi buryo mu kiganiro nanjye mpiningira urumva ni win-win ni win-win ariko ishingiye kuki ku mafaranga ese sa amafaranga nyine nta amafaranga ku mwanya uwa gatatu ubwo ubu ngubu mukeneye nta muntu uzi ngo nangahe wamo fata ku mavuta kano kanya kubera ko yamaze gusinya kontrata amwemerera kujya kuba yakorera ku bindi cano biketse bihabi bitewe n'impamvu yariyo urumva uyu munsi afite umushahara ahembwa muri 3D kandi uhoraho nk'umukozi wayo
uyu munsi urabiragoye kuba ushobora gusanga yakoze hano operation ngo ejo nazasanga yakoze operation no kwa Irene kwako Irani content yahariye aba yagiye ari wende ushobora gusanga agiye gusobanura kuri yasaga yabayeho cyangwa se ugasanga naye gane ni umunyamihanda nese ageze agata mbwa tugomba kumeza uguruse nkani we wabyanga ntago wabyanga kanje kukohereza operation igomba kuzagwa amafaranga nyoma mvu rero kano kanya nta kintu kiragaragara kivuga yuko uyu mugabo yaka amafaranga ariko ashaka kuyakamo mu bundi buryo ariko akayabona ku mwanya wa gatatu harazamo umugabo bita Rwema Rwema nago muzi cyane ariko mufite amakuru kuberako niba Rwema yarigeze kumenyekana yamenyekanye cyane ubwo yazanye ngimodoka y'umuzinga ngo yaguze miliyoni ngo 100 ingahe oya ijana na 100 gutyo niyo na 20 abantu baza bibaza atari ko uyu mugabo wiri guvuga ibi bintu by'ubusesenguzi kandi tuzi ko basesenguzi mu Rwanda bafatwa nk'abantu nyine bimbura mukoro we umuntu uzagaragaza nka unanzara afite uyu mugabo nibwo kucyakora iki wakumva nibitekerezo bya afite watekeze imodoka agendamo burya ngo namukira uvuga nabi cyana mukiri namukino ubyina nabi iyo waba utagira amashuri badafite amashuri turabazi benshi ariko bashobora kuba bavuga speech mwese mu gaceceka ugakoma amashya huko mukamugomogo no gukoma amashya mwanyiza gukoma amashya akabaheza ibiryo mukirira mugahita mutaha nta kintu mwumvishe ese nitubazi ehe turabazi aho rero Rwema nawe yaje kwidekarara aravuga ati reka nkubwize ukuri ugomba kujya nkubita nibura note mu 20 nk'aka essence wayite essence na ka essence no kumushyira mu ka essence byaba ngombwa akagweza na rese yo muri BM ibyo yabikoze uwitwa big man se nabizi big man arabizi ariko yaramubwiye ati ramuhamagara mwatirwe muri aho neza ubwo yabisobanuriraga arimo kundeba ati rwe muri aho neza ati ndaho ye ati se Rwema kora shaka ikiganiro wazakima ati yego ati haryo ukorera kwihe cano sha ati nitwa big man rwose ora kuri cano yitwa GB Rwanda nashakaga ikiganiro ati rero mwanete ibintu byarayinduze kandi urabizi ko njye mfite imodoka yanjye ati gahunda nuko uzamereza 2025 byaba ngombwa nayanzanira nka zaguweza na resi yo muri BM bigi mana agira ngo ni imikino atuvuze ngo ikirwemo ati atugomba kuza yazanye kashi ati kugira ngo wemere ko ibyo bintu byizewe nka zaguweza na resi yo muri BM Bigi mani yakubye telefone aravuga ati ibintu sindi kubyumva neza uburyo wishyura umuntu ukamwohereza na resi yo muri BM abongera hamagara ati rwemo ibintu uvuza n'ukuri ati byo mvuze si nkubeshya ati ndagapfusha ruka 25 ati nibu rero sotanyize ngende umugabo uvuga ijambo azasubiramo uzaze kuno ufite note 25 kugira ngo wemere ko ngewe ibyo bintu tubigiye kubigira n'amamaza sezerano nzaguhereza na resi yo muri BM ubwo urumva ko kandi ubwo kuri iyo resi zabavu maze kuvaho za VAT azabazeze kuvaho za TV ya nibiki byose bizabyavuye bivuga ngo ku note 2025 azasigara ngo 2020 yavuyemo n'umisoro Big Man yarakubye aravuga ati ibintu ngiye sinabishoboreye mu note 2025 ngiyewe nayo nzi ariko iyo hita akaba yarayikuye kuri cyano yitwa Garoze TV show yari yakoze ikiganiro niba namaze iminsi akora ibiganiro byo gusesengura nyina abantu batamuzi urumva umuntu ugeze ku rwego kugira ngo anagwereze BM kandi uri amagabo nyine bavuga ko ibintu buriya ngo yize ibintu bya ibintu biriya ngo bya ikonoma arabizi cyane kuko buriya niyo mugane cyangwa se ugerageje kumva ibiganiro bye wumva ko habamo ibintu by'imibare myinshi urumva ese ibiganiro yagiye akora ku macana atandukanye nashaka kuvuga avuga uburyo ngo agira inama abantu ngo bashaka ngo gushinga business ngo zikomere ariko ngo babuze ngo ni gute ngo buri icyo ukora ngo uri umugabo ngo wiruguze ngo urukane umujyi wa Kigali wabuze icyo ukora
ukandi nguzi neza ko ngushobora kubatoragwa na bwa bucupa bwa nuza bwa mazi ya niri ngo mu gitondo ukaba wabugenda ukabwoza amara kubwoza ngo ukaba wabujyana ngo bakabukoramo ibindi bintu runaka ngo sobonye ko bakoramo imitako mu tubari ngubwo subwo ngo gacupa niba bakagura ngo nibi igiceri kema 25 ngubwo ngushatse uducupa nkwinda nk'igihumbo kabuteranya ngo harimo amafaranga angahe ngo mwaretse kubinjije ubwahita afata abagabo bose batagira akazi aba yabahinduye injije nuko byagenze atavuga ati ako nakazi mbahaye ubwo ushaka kuzamenya ikiri kintu yakora ubwazaza tuganire tuganire kandi kuganira kwanje nawe na amafaranga kandi yemo umuntu bagiye kuganira yarayabuze Yesu ubwo niba ari nyine niba ari big man wayabuze yagize ni avuga ati so bagiye no kunkata n'umusoro niba adasangwa utanga urumva bitaramute ubwo bakirukanga ubwo ikiganiro cyese kirangira mu bandi bantu rero nakwita kuba ni muri musana natangiye nsobanura agakayi bikitwa musana icyo ari cyo kari agakayi gakoreshwa n'abana bati bava mu ngo zitagize ute zitifashije ariko bo bantu ugasanga bazi ubwenge wasanga ari bo bahanga ariko kubera ubukene bwabo bakagura iyo kayi uyu munsi rero niko bimeze reka mbanze mbivuge nitonze kugira ngo ikayi ya musana naza kuyica kuko naje gusanga icika ubusa ubwo uyu munsi uwitwa mutabazi niwe ngezeho bumvuye kuri rwemo ari kuyingayinga rwemo ari hafi aho nawe ubu mutabazi ageze ku noti ya 15 ubu nihageze mbese ubwo urumva niba uyu munsi ageze ku noti ya 15 ari kuzamuka mu ntera kubera ko uyu munsi umuntu ugiye gukoresha ikiganiro akubwira tuzamereza kenzi ari kuzananegera bivuga ngo kuri 15 niba umuntu atezeho umuto wenda tubare kwa menshi wenda ni icy'5 avuye wenda Kanombe n'urugero aje wenda kuri Gritty Hotel reka wenda tubamarizwa ko nabo turi abakiriya babo ubwo tubare ko ari akoresheje icy'5 ubwo ni bitatu bisanga 15 bikaba bingahe ubwo ni 18 18 ubwo wenda nk'umuntu ugiye kuza kwitotomba cyangwa se kuvuga ya magambo ya mutabazi ugomba kuba ukeneye amazi ubwo urumva ko amazi ahita ahura n'iki ni note ya veni bivuga ngo mutabazi ari kuyingayinga uwitwa rwema ku mafaranga ahabwa cyangwa se agenerwa n'abakoresha YouTube nitwatangire mu masenkani tugeze muri veni ubu tugezemo no mu gakenze kiyongera ariko k'abantu bari kwiyongera ku bandi mu 10 harimo undi baza ngo harimo undi mu 10 ni bande barimo mu 10 ubu umuntu bita Ndori Mbogo yakoze inama yaramanutse aragenda giwabi inuzi nyamasheke abaza mama ati mama mbwiza ukuri ni iki kintu nshobora kuba nakorera umuntu wese urimo kunumira muri aka kanya kugira ngo nanjye mbigerere miki inyungu mama warahita amubwira ati mukobwa wanjye urabizi wavuye inaho uri nyakamwe ugera i Kigali abantu baragukunda mwana wanjye muzajye baguha agacumi ubu Ndori Mbogo kano kanya niyo umuhamagaye takubwira ngo bimeze bite nuko kano kanya nshobora kuba nabikora cyangwa se ariko ntabwo nshaka kubikora mara ati Ndori Mbogo nzaguha ngahe wakumirwa niyorere wakumirwa urumva uwitwa super manager we yaciye imaka wese bimeze ute super manager nubwo bavuga ngo agurisha abakinnyi ariko we ntabwo nshaka kumugarukaho buramwe nzamugarukaho mureke nzamuzaho wenyine nzamugarukaho rwose we ahita akubwira ati imodoka yanjye nywa mazutu ntabwo nywa esansi ati kandi niba utazi igiciro cya mazutu igura biragukoraho ntiwajya kumufata mubwira ngo uramwicaza mu modoka yaho ya ahita amubwira ati bro njyewe nkeneye esansi ati tagira ngo ni esansi imodoka yanjye ni benzi kompuresa ati nywa mazutu bivuga ngo benzi y'inywa nka bya bikamyo ibaze rero cya gikamyo niba gishobora kuba cyanywa nk'ibihumbi wenda tuvuge ngo wenda 120
kakabazi benzi neza ubundi bavuga ko benzi baranga igira tanke ebyiri eh ngari benzi zigira amatanka abiri ngiye bazadufasha bitubwiye muri commentaire ugasanga ngimwe urayinywa ikuzura igahigika mu yindi indi bwiye yuzuye tayari ubwo benzi baranga ngo niyo mpamvura ngo benzi ngo kuba ngo ishobora kuba yagenda ku muhanda nibwe ngo biterwa na moteri ya ibiremereye ngo akazamo na za tanke zayo ziba ziri inyuma zose ziba ziremereye igomba kuba zuzuye ibaze rera mutsihirimye ntago yahirima nyine yahirimite iragenda ikiyegeka kugikuta hariya ni mpamvu bavuga ngo benzi ni imodoka idashobora kuba yava ku muhanda ngo ngo yibarangure mu bantu bantu barimo abatumirwa muri imisi nabo bamaze kwidekara n'abantu barimo kanyombya kanyombya buriye ubugomba guhita umukubita inote nibura nk'icumi atabwira ati njye mfite umugore kanyombya nanywa inzoga atakubwira ati ngenda umusilamu subuwani watakara ngenda umusilamu urumva ati kandi umugore wanjye ntabwo natanga umubwira ngo ibiki ngo waje gufasha ngenda gufasha ngenda mama wawe ufashije uti imiryango ifasha abana turayiza ahantu iherereye ati so ngenje kugufasha ngenda mama wanjye twarahuye kandi uri kuncuruza kanyombya leta kubwira ati cyakora nawe kanyombya uri umuntu we ni agacumi utari umuntu we naga kenze ugetuna mutegeramo naga kene icyo kunywa kanyombya wapi araza gatabwa ati twicaye twakoze ati birarangiye atsaba ita yongera kigendera yakanawe yari dekaraye eh yakubona wageze mu 10 nawe naga 10 se ubundi yakaya ari 7 kwako 7 bye yahitagaza ugize niba koko ugifite umutima muzima ukunda abantu bato kuvuga ati mwana yakamwana bago kubite basi ikimitsinge winywere yakamaze gukira mu mitsinge kiganiriro rwose ahita kiryoshye mukanywa kwako yakabura n'umuntu udakunda no kwiririya yumvishe mu coma mukubisa kotse atavuga ati nyamuneka napfuye rwose umushye mu meneza kaburushete waba ugira umutima cyangwa se wabona ko ibyo gukoreye binyine ari byiza kuko tuvuga ati mu coma muhereze yakiyiti yirire akunda inyama n'umushi ubwo yaka cya gitano cyushaka gusanga wenda kwa ko yavuze ngo yo kugumiza kuguhombya agatavanamo cyakira agata agasigisigara na bitanu akaba bicyuye uri muri musana mu 10 ninde we zovuse we ageze kuranga nyagahene we na telefone agira nyagahene na telefone agira umuntu yakoze bigenda bite nyagahene buriya aba hehe yaburetse gatoya nzovu ni uzi wawe nzovu turamugaruka umwe muretse gatoya mutaza kunyibageza story ya nyagahene oya nzovu nuza yavuye igikondo nuza nyagahene nagakiba igikondo asiga ba muri kari ari kari se nibagiye izina baryita ngo kiwe mana we reba ugeze hano Remera hara kuri controle nyabisindu hariya muri ya centre nyabisindu gutyo hari uwageze kuri restaurant n'umunyamakuru yarambwiye ati nge nari mfite ikiganiro ati kari twarangiye gahunda yo kujya mu gitondo sambira abangezeho ati birangira ngiye kora mu gasatu zirageze ati kari na telefone agira ari umuntu bajyaga ngo mushakishiriza hariya ikintu yakoze ni kimwe yahaye nzovu ikintu cyitwa mutambwa ati nzovu iruka uje nuza nyabisindu ushakishe nzovu n'umubona nzovu uranywa pirimusi 3 nzovu yese avuga ati ibyo bivuga ni ukuri nzovu yahise afata moto urumva nzovu yahise afata moto yayo uravuga ati njye yumva kumushakisha urumva mbese ubundi muri iyi minsi nzovu aragira telefone nzovu arayifite yabura n'ibindi wenda nanuza na yakamwana buriye nawe hari ukuntu asigaze neza ko abantu bamuhamagara kandi abakeneye uduceri agatelefone aragafite ashaka kugata uyu munsi ejo agahita arirakumeza kwako iyo umushaka buriya yakamwana iyo abuze telefone kugira ngo umubone bisa kugira ngo uhite umugurira kandi urumva
Kwa kuburiya mu bantu bashaka kuba amaze kugurira yaka udu telefone twinshi. Harimo umuntu bita Manibu. Manibu buri yaragowe. Ino umubyeyi Manibu. Manibu buri ni umubyeyi. Manibu manange Manibu Imana izamumugisha. Nzovu nanye ngo nzovu. Ninde utaye telefone Manibu ni uyigura. Manibu ariko Manibu. Ubwo rero nzovu yahise ajya ahantu hitwa hehe. Nyabisindo. Nyabisindo. Ageze kuri Nyagara mbwa ati Nyagara ndagufashe. Ati sumo iki? Ati ndagufite. Ati se bigiye ati wabeshye sinshatse kumuvuga ati wamubeshye ngo yamora ko. Ati kandi nange ubwanye na telefone na yibuze namuza amayinite. Ati huguma hano rero taraje adutware. Nyiri kubakoresha yose azaparika imodoka atariko ariko nyagahene wajye uba serious nyagahene atari ko ngenda aba serious ne kandi ngiye telefone naratakaye ahita mukozamo ibiciro byo kugura indi telefone hadashize kabiri ngo je ngo yikubise asenga amatusha avamo ngo ubwo naga ikigaragara muri screening ngo iyo ngo wamagaye ngira sona gusagaheta kanda yese ejo byarangiye iburi wirengera na yese itagikora ubwo kandi ukanye rero umuntu bitwa nyagahene ari mu gacumi muri musana ubwo bivuga ngari mu kiciro kimwe n'umuntu witwa Doni Mbogo abakanyombya kanyombya buri ari gusatira umuntu bita Mutabazi kanyombya ari gutera imbere ko kanyombya niba akakanya kubwira ngo urameza nibura agacumi unkiraho na tike urumva ko wana kubwira ati ngiye sinjya nkwi inzoga subwani watakara ngiyewe sinkwi inzoga ngeza uhita utera kamera tugakora nkitahira kanabi ndabarimo undi muntu nzovu nzovu yabaye serious cyane kuko aje gusanga no bino binuno ari deal ikomeye yasanze nta kindi nzovu ni umubyeyi wabifitemo amayinite nzovu najya atira amayinite atakwihamagarira ahita ati hallo aturinde wonitwa muhire nkora kuri Maisha Entertainment ngo yego muhire we ngo none se ngo bimeze bite ngo umunsi ngo turakora ngo mbwira none ha yunge ngo ndahita nza ngo ubwo ngiye ngo tuvugana ngo ndambaye mu minota 15 nzovu umubonye agatabwa atari ko ngiye nahageze aturanyizwa n'iki ati kandi nje turatwika ubwo bina bivuga yamaze gufata Primus abivuga arimo arayinka aba yayifashe utuguru turi gutya mu ntebe we bate ngenda yinkwa da te ndayinkwa ikiganiro kiza kuba kiryoshye urumva mbese ubwo yutinza gato kumukoresha nzovu akinkwa Primus insinga zihita zivaho mbese cyakisha uburyo bushoboka kandi ntabwo ajya anywa Knowless ni Primus aba ashaka Primus kandi yayinyweyeho kabiri atavuga ati harya wa mugore bamwita Mandela wa mugore babyaranye w'umunyankore ni umunyankore ni umunyanuza sinzi ukuntu umukonyine ni mama ni mama Sandrine ni mama de sinzi ukuntu yitwara mugore ahita kubwira ati nuko ku Imana njye ino Primus yanjye nyinywe nita nibuka mama wanjye Sandrine ati niwe wambyari umwana ati ni ikigore cyiza kigiko nyine kazi watinda gato nzovu usanga avuye muri muto bitumubura se nzovu ahita atangira kudidimanga kubwira ati njye none ikiganiro reka tunakireke tuzakora ejo njye meze neza sinjye nkora nasinze kandi wabaje kumwishyura ariko bana yanjye cyo kwa bana ijo bizi biryoshye kabisa undi muntu nibagiwe ninde we ninde wukabyara we wamfashije jado abantu bo batajya banishyuza noneho reka no tujye mu ikayi yitwa nkunda amahoro irimo abantu bitwa ba VVVIP ndagira mfata genge gengo tureka tuzite gengo wa mugani w'aba bahungu buriya gengo yo kwa Rocky ni gengo izi gusabana ni gengo mutagirana ikibazo kandi n'abantu batakureka kuba mwagiranye ikibazo
ahubwo ibonera muri resulta z'ibyo mwe mwari gukorana Roki nagwa mpamagara cyangwa se muri umbwati roki wazama ikiganiro ngo akuhakanire akubwiye ati mwana nari bo uzamamagare tu we tuzakora mwana ese subiza imihanda twategeze kuningana ariko iyo woshye ugakora kuri phone ashaka guhita kubwira gahunda runaka yagiyemo kandi ukumva katari buboneke kandi koko ni ibintu byiza byo kumuntu ataguhakaniye ubwo rari uwo mpamagaye kabiri gatatu ejo vana hamaze avuga ati mwana twaraburanye kadafa korera ku isimbi gusa cyangwa ko hehe no kwa Irene kwa Irene ntagaherutseyo no kwa Chita harandi wa muri wa mubona oya ha hariye tuzagaruka kuri rira cano yo kwa Chita nayo humura he reka twikomereze abantu bitwa ba mikoroje niwe bakora hehe bakora kwa Irene nabo bo bayishyuza se nabo oya barabo ngo nago bishyuza bashobora kuza bafite nk'ibintu baje kwamamaza runaka niba ari za nzoga zabo nashaka kuvuga niba ari za moto zabo niba ngo zibere ngo za mujuni n'ibintu nk'ibyo ariko baza bafite target abantu bitwa bo kwa Junior Giti akorera interview ahantu hangahe ni kwa Sabe akenshi ni kwa Sabe no kwa Chita no kwa Irene niho bakorera kane niwo nyine niwo muri nkunda mahoro nyine se nubyumva wo krisizi akorera hehe nawe naho nyine ni muri yo gengo yo yabagiti nyine ba barufendeke bose sikwa Irene nubundi ni kwa Irene bamaze kwidekarara bari muri nkunda mahoro cyane kandi twe twinjirira mu 150 bo babagomba kwinjira mu 500 Ivuga ngo baba bari muri nkunda mahoro ahantu bazi neza ko nyine haba atagomba kugira ikibazo ntese uramubwira ngo uramutumira uramwicaza hehe wowe ko namufite iyindi gengo ni iyihera cyakora reka nsubire kuri ku bantu b'abakinnyi ba filime abakinnyi ba filime buriya abarimo ba Kiramani Kiramani ashobora kuba ataguheza ikiganiro nawe nabyiza nko kukuhobagiza ashobora kuba ati bro mwana se wazamuye ikiganiro ati we naribi agahita akubwira ati mwana amaze iminsi ngiye shooting ati muri iminsi ati turi gushootinga bya hatari aturabona imvura muri iminsi igiye no kuzagwa urumva nuko Kiramani nuko akubwira avuga ati mwana ati muri iminsi ati twafashe ngo akanya kugira ngo dukore ngo ubu turi gukora ngo ubudahumeka urumva ngo kandi ngo dufite shuti nibura mu by'umweru biri ngo ihanganire ngo icyumweru kize gitaha muri bwo tuzakora cya cyumweru iyo kigeze ushobora kuba rwasanga nakwitabye agwenda akakwitaba saa 10 wenda yongeye umwitabye ngo umwana ngo arutu ngo twire ngo turi kweditinga ngo ikigano cy'ikiri ngo cyatinze gusohoka ahora ni impamvu ariko najya hakana ntago yaguhakanira kubwira ati reka najya hakana abarimo bayishamo bamaze kwisobanukirwa ni kwa Irene kwaisha wo ngo wanagomba gukorera ngo ni ku isimbi no kwa Irene n'izindi cyano nibura nk'ebyiri nazo yambwiye ngo bitewe n'uko nazo ngo zirarebwa ngo undi wese usigaye ngo nibura ni uruveni kugira ngo aza guha ikiganiro ni uruveni kabisa ngo kwa ko ngo arize neza ngo aratwika abandi barimo ni bandera asonde bwo saba ya nabo ngaho nabo kabisa nabo none se ubwo nge ikibazo no kugira ngo tujye no ku musozo w'iki kiganiro yego YouTube koko ni urubuga rukunzwe kandi ni urubuga nyine rwishyura pe ariko si ibi bintu bizashoboka iyi show bizi yacu yabigana he mu gihe umutumirwa akenera amafaranga yego koko arayakwiriye pe nk'uko ino platform nayo yishyura abayikoresha ese bizarangira gute nk'abantu baba badafite amafaranga bafite utuno duca n'utukiri hasi tutarebwa tutusha no tutarebwa harabajya bivuga bakambabaza nabo nzabagarukaho kandi ejo babivuga ngasanga ibi yabo n'ibyarebwe ibyanjye byarebwe nge nzabagarukaho
kandi bicara bandeba barimo guseka banseka banseka abo nabafana kandi bazi ko na 3D yaguye nsigaye nyirusha views ntabyo bazi nago babambona ngo ngemba nicare mu ntebe y'umwiru eh aborongo mba kubashyira muri musana no muri iki no muri nkunda mahoro bakajyamo jehe umusana gukiri muri nkunda mahoro uri muri musana eh hahita nkomeza umwandiko urumva eh Haita mfati zitu kwa zachi, mbuka tuyo musi mngachi. Nenono krema kwa mngiru kanyabira jenda vite. Ugoenu shaka kusanga tiva ribuizo njira kurebuka. Huru mfa. Ari kureru musa. Bije kudukora. Kuwera kwa nibu yu musi uishuru mtu munu kujirangaze. Ukuduchano tutarebuka. Kwa chinuduchi tutarebuka. Wa mngishu ye. Wa mngishu ye. Uzi kwa ryusha kuzishyura umuntu none wabona utarebwe ugiye tugira umujinyu ugiye tujye kumva ati nsomeza yange warebwe ndakurebwe mereza yange nago bakurebye ati shumi yange ugomba kuburebwa esha wundi mutabaza ari kizi yavuze yarari kuri yacu nigiye kurindimuka ati cyangwa ngo ngiye ngo ngomba kugenza ngo ngiye ngo nkakwishyura ngo ngiye ngaba mfite ibintu ngiye wenjije kuvuga kuri cano yawe nkanakwishyura nkanakwishyura eh none nkibaza ngo nkubwa koze ikiganiro ejo akabona kirafuropinze kandi nibura ndayishyuye nka senkane batabaze najya hese ya yakurutse umugabo w'ibyumba w'igiruza w'igicumbi yahita zavuga ati fega fati mereza yange n'ujyurebwa ya yakurutse nukuri da aho bajya baganira mu WhatsApp abaka ibiceri 100 ngaye turabaze atavuga ati mereza yange ati nagurebwa mwana kandi nawo ubwikiganiro none ni yakirebye nawe ntago yigeze yagiye kukireba bareba ko cyarebwe ayagiye kukireba bareba ko cyarebwe kandi Nawe ubwe niyakirebye. Nicyo kintu kigiye kuzabaho. Kuryo uzajya wishyura umuntu amafaranga ukanamutegeka agagoma no gushiringa hose kugira ngo kirebwe. Kandi wanabaye ibiceri. Rero shakisha uburyo kirebwa. Gerageza rero nange ngaruze. Gerageza niba naguhaye note yange ya veni. Wenda nange nungwe ko wenda bitana ariko nange nta kibazo. Eh? Urumva? Iyo za IBM nazo zizaza mu muntu ajya muhereza na fakture igise. Zarwema. Eh kuriyo muhita mujya kwa ruza bitavuga ati uyu muntu namuhaye amafaranga yanaya none narebwa namuhaye nuza nuza kigesi rengi fakture ya IBM IBM eh uyu muntu narebwa nansubiza yange eh muzahita mucukubire ayanga kukwishyura muhita mubwira ati nge ndazana ki ndazana umwavoka ibaza kuba watanze vene ugatuye kuzana umwavoka w'umwe 500 ni mutsinda Nite muci ndishi yakababaro. Kuri Venice. Ubwo ndishi yakababaro ni miliyoni 3. Ugata kubita umwanya wanakarije ni miliyoni 5. Ubwo ngata vuga ati eh igihano cyakirarimo ubwo uhawe igihano gisubitse ntiwongera bwa kabiri. Uzahita ujye mageregere ni imyaka 3. Nizabaye amafaranga 1500 bigeta birangira. Ariko bana. Shaje dore gatusaze zano tuzaka kundi munsi. Ariko IBM ziraje. Eh, birabakoraho.